Abakobwa benshi barabizi, umuntu wabashije gukunda akabasha gutanga avance arabizi. Azi ibyo yabonye, sibyo? Azi ibyo yabonye, yabonye ibintu byinshi bitandukanye, kuko niba uwa mbere yaje akamwaka avance akayimuha, bagatandukana, hakaza n'undi nawe akayimuha bagatandukana, ndumva yareze cyane, kuko mu buzima umuntu niwe wiha agaciro, utakihaye nta wundi wakaguha. Ngewe niba nje nkakomanga ugakingura, n'udakaza ugakomanga, mbese ibyo bintu ntago biba ari byiza, ibyo ni n'agasuzuguro. Ku bwawe ubona Washaka umugabo warabaye undi wundi, niyo yaba ari muri Amerika, urabireba ukabimenya, yego. Ikaze inshuti bakunzi ba More TV, njye muri kumwe ni Wiz Puzzle, mubana 5 kuri 5 umunsi ku wundi. Muri aka kanya rero tukaba turi kumwe n'umukobwa tugiye gukorana iki kiganiro. Ngira ngo rero ntangire muha ikaze kuri More TV, ikaze muri iki kiganiro. Murakoze. Watangira wibwira abadukurikiranye muri aka kanya kuri More TV kugira ngo babashe kumenya umuntu turi gukorana nawe kuri uyu munsi, ni izina? Ok, amazina yanjye ni Niyonsaba Olive. Niyonsaba Olive. Ufite imyaka ingahe? Imyaka ni myinshi cyane. Myinshi cyane ugereranyije? Ndakuruta nawe. Gusa ni iby'agaciro kuba wemeye ko dukorana iki kiganiro. Yego, murakoze. Rero mu buzima abantu bagiye batandukanye, cyangwa se abakobwa, cyangwa se abantu binjira mu rukundo, baba bari mu rukundo, hari ibintu byinshi bigenda biba akenshi, ugasanga umwe ntabwo babyumvikana n'undi. Nk'urugero wenda uvuze ngo avance, yumva abantu bayivuga, kumva umuhungu mukundana arakubwira ati kugira ngo ngewe wenda tuzakore ubukwe cyangwa se tuzabane. Hari abakobwa benshi bifata, ugasanga avuga ati ngewe nta avance naguha. Wowe avance uyumva ute iyo wumvise bamwe na bamwe bavuga ngo avance, ngo mpa avance? Avance wowe iyo bavuze iryo jambo avance, wowe ubyumva ute? Murakoze. Njye ntabwo njya nyumva, nta nubwo nyemera, kuko mu buzima kiriya gikorwa iyo kibaye hari igihe runaka kigera ugasanga birarangira rwa rukundo ntabwo ukibonye, urwo wumvaga ko rugiye kuba rwiza, ahubwo niho usanga rugiye kuba rubi kurushaho, yego. Ese wowe hari ubwo byigeze bikubaho mu buzima bwawe? Oya, yego. Ntabwo byigeze bikubaho. Hari byinshi cyane umuntu ashobora kuvuga ngo ese wowe nta rukundo wigeze ujyamo, cyangwa se nta muntu wigeze mukundana mu buzima bwawe? Yego, narakundanye. Urukundo burya ngo ruraryoha cyane, ruraryoha? Umva, urukundo ruraryoha cyane, ariko wagize amahirwe ugakunda ugakundwa, biraryoha, biba byiza cyane, ariko nanone bikaba bibi nyine byanze. Rero muri aka kanya tugira ngo tuganire cyane cyane twemphasizinge kuri avance. Avance ku bakobwa benshi cyane hari ingaruka igira, haba mu rukundo, bikazagira ingaruka nyine mu buzima bwawe. Ese wowe ubona ari izihe ngaruka bishobora gutera ku bijyanye no gutanga avance? Bibaho, ingaruka zo zirahari nyinshi cyane, kuko hari igihe umuhungu akubwira ngo dukore sex mutari abana, niyo mwaba mwarabipanze muri hafi yo kubana, noneho akagutera inda, ukisanga ukajya ukabona arahindutse, rwa rukundo rurayenze nyine. Ugasanga nyine umukobwa ni handi uzasanga nyine umukobwa yamuteye inda ari iwabo, kuko wa muhungu nyine yamwizezaga ko amukunda, ariko nyine yamaze kubona icyo yari akeneye muri we, ahita ahagarika urukundo, yego. Ese utekereza ko bamwe batanga avance, wajya umuhungu ayigusaba ukayimuha, Ndetse agakomeza kugukunda cyane. Ese dutekereza ko umuhaye avance urukundo rwahita rushira burundu cyangwa yakomeza? Ntabwo gutanga avance ari byo bigaragaza urukundo. Urukundo n'ubundi, umuntu ugukunda ntabwo ukunda atitaye ngo ugiye kumuha avance. Ahubwo njye mbona yuko umuntu ugukunda biriya bintu atabikubwira, yego. Abantu benshi rega hari igihe aba afite amatsiko menshi, akavuga ati: "Ewe, ni umukobwa dukundanye imyaka ingana gutya, nta kintu yari yampimira rwose, reka ngerageze amahirwe ampe avance." Eh? Hari igihe we aba yumva yuko hari n'igihe umuhungu abikubwira ashaka kugutestinga, yego, ari hahandi n'ubundi azahita kwanga, agahita avuga ati: "Yeah," n'abandi nyine. Wakomeje kuvuga wenda ko ashobora kwita kwanga, hari n'abo babikora bagakomeza gukunda ntabwo rugakomera. Abenshi niko babyiyumvisha, akavuga ati: "Njyewe ewana," kuko njye hari n'umuntu nzi nawe byagenze gutya kandi yakomeje kumukunda, bigeraho barabana. Ese utekereza ko avance hari ikibazo kiba kirimo kuba wayitanga? Bihera bake. Wowe wenda tugaruke mu buzima bwawe, wowe mu buzima rusange nyine nta mukunzi ugira? Yeah. Ntabwo mbizi. Narakundanye ariko ntabwo ubu mbizi, biri mu biganza by'Imana, yego. Wagize, hari urukundo wagize mbere? Yego, nararugize, ariko rwarananyigishije, rwanyeretse yuko mu bintu byose ngomba gukora ntagomba guhubuka, yego. Ese we umukunzi wari ufite mbere, we ntabwo yigeze agera kuri iki gitekerezo avuga ngo avance, mpavanze? Ntabwo byize bibaho? Yeah, ntabwo umuhungu uri normal ntabwo ibyo byabura, yego. Ni ukuvuga ngo warayimuhaye se cyangwa se wahise umukatira ugahita shwi shwi shwi, reka reka? Nayo namuhaye. We kubwiye byakiriye ate? Kubwe se? Hari igihe umuntu aba yishyizemo igitekerezo avuga ati: "Uyu munsi araza ko avance kandi turakundana, kuba yankatira cyangwa se yayinyima byamubangamira." Wowe kuri uwo munsi wabonaga amerewe ate? Yari amerewe nyine uko yari yabyishyizemo. Nyuma aza gusanga umukatiye, ese ntabwo byatandukana kuva ubwo? Buriya n'ubundi uwawe ntahajya, yego, yihanganira byose, ariko n'ubundi iyo atari uwawe, n'ubundi iyo umwimye icyo yashakaga ku buzima bwawe, n'ubundi arigendera. Aha, ni iki wabwira abasore baba batekereza icyo gitekerezo bavuga ngo avance umukobwa atayimpaye njye ntabwo twabana? Kuko abenshi baba bafite amatsiko menshi, bavuga ati: "Ubundi se buriya ampaye avance hari igihe wenda ashobora kuba atagira gute, atabyara." Abenshi hari igihe baba batekereza gutyo ati: "Ashobora kuba atabyara, reka musabe avance, ubundi nimara kumutera inda mpite mfata icyo cyemezo mvuga ati reka mbane nawe, ndabona wa muntu turi kumwe ari normal." Eh? Ko numva ari uko bose babitekereza. No, nta mukobwa we ugenda ari muzima, bose baba bazitwara. Ariko icyo nabwira abasore, ntabwo ari byiza, ntabwo avance ariyo igaragaza urukundo nyarwo, yego. Mu rukundo waciyemo, hari inzira nyinshi waciyemo nyine. Kuri uwo munsi nyine uwo musore agusaba na avance ukayimwima, ntabwo mwahise mutandukana? Yeah, twaratandukanye. Ese ni iyihe mpamvu? Niyo ngiyo, niyo mpamvu yatumye muhita mutandukana cyangwa wenda hari ibindi byaje nyuma? Nyine kuko hari icyo yashakaga kuri njyewe, yego, atakibonye nyine ahita agenda, yego. Buriya niyo akibona nabwo yari kugenda kuko ntabwo yarankunze. Umuntu ugukunda yihanganira byose, yego. Buriya mu buzima abantu babayeho mu buzima butandukanye, hari abari kwibaza: se Oliva ni muntu ki? Wakumva Oliva abayeho ate? Olive ni umukobwa ukunda gusenga, nkunda gusenga, nubaha Imana, nubaha abantu, yego. Mparanira kwigira, mparanira kwishakamo ibisubizo, yego. Hari isomo bita siturayidi, yego. Ese ndi muntu ki? Intego yanjye ni iyihe? Ese hari aho nava n'aho nagera? Yego. Ese nkoze iki cyampa kiriya nshaka? Yego. Ntabwo rero ntabwo kuba washaka ikintu ari ukujya kwangiza ubuzima bwawe, ahubwo we ishakemo ibisubizo, ejo uzaba umuntu ukomeye, uzubaka u Rwanda, umuryango wawe uzamure, nyine bakubonemo ko uri umuntu nawe wishatsemo igisubizo cy'ubuzima bwawe. Yego. Twakubazaga ubuzima nyine ubayemo, uribana cyangwa uba ku babyeyi? Ndi mukuru, imyaka mfite ntabwo inyemerera kuba ndi ku babyeyi. Yego. Abakobwa benshi bafata umwanzuro wo kuvuga ngo reka njye ndagiye, mvuye mu rugo, ndakuze, ngiye, babyita kwiharika wenda, reka wenda muri ubwo buryo. Ubona ubuzima ubayemo nk'ubuzima bwo muri ghetto ntabwo bukugoye? Ntabwo wenda ujya ukomangirwa n'abahungu y'amasaha bavuga ati gira? Ntabwo bikubaho? Oya, kuko mu buzima umuntu niwe wiha agaciro, utakihaye nta wundi wakaguha. Ngewe niba nje nkakomanga ugakingura, n'udakaza ugakomanga, mbese ibyo bintu ntabwo biba ari byiza, ibyo ni n'agasuzuguro. Ku bwawe ubona ububasha cyangwa se ubushobozi, izo mbaraga uzikura he? Kwishakamo nyine n'ubundi cya gisubizo cy'ubuzima bwanjye. Yego, nkaharanira kwigira, kwihesha agaciro. Yego. Wenda dusubire kuri cya kibazo, ntekereza ko ari nk'ikibazo cyugarije abantu muri iyi minsi, kuba batekereza ko bashaka avance ku bakobwa. Wenda tugaruke ku bari, nihe nama wagira abakobwa bizera ko kuba byatanga avance bizatuma hari icyizere wenda zubakamo uwo muntu bagiye gukorana icyo gikorwa? Ni izihe nama wowe ubwawe wabagira? Ntagiye kuvuga byinshi, abakobwa benshi barabizi. Umuntu wabashije gukunda akabasha gutanga avance arabizi, azi ibyo yabonye, sibyo? Azi ibyo yabonye, yabonye ibintu byinshi bitandukanye, kuko niba uwa mbere yaje akamwaka avance akayimuha, bagatandukana, hakaza n'undi nawe akayimuha bagatandukana, ndumva yarize cyane. Yego. Yakora iki? Ubu ngubu nawe abaye ari umuntu wihaye, wifatiye umwanya, akiganiriza nawe, akireba, akavuga ati ibintu ndimo ni ibiki? Yabivuyemo. Yabonye yuko nyine ntago avance ari igaragaza urukundo. Yego. Ubwo rero icyo nashishikariza abakobwa cyangwa inama nabagira ni uko bakirinda ibintu bya avance, kuko ntago ari byo bigaragaza urukundo. Ubwo se umuntu wese aramutse aje ashaka avance, ni birebire, wazajya gushaka umugore, umugabo washaka umugabo warabaye undi wundi. Abahungu bo ni iki wabwira batekereza ko avance bayikeneye kandi ari ngombwa kuba babona iyo avance? Usanga umuhungu yirirwa atitiriza umukobwa ati mpa avance, mpa avance. Wowe yamubwira iki? Abahungu icyo nababwira ni ukuri, nibumve, nibakunde umuntu bamukunze. Biriya hari ibintu abahungu bajya bagira bakabeshya, agatendeka, usanga afite abakobwa nk'10. Hari uwumukemurira ibibazo afite, hari uwasohokana weekend, hari uwumumesera, hari umutekera, hari umuterera ipasi, ariko ntabwo ari byo. Inama nabagira ni uko babireka, ahubwo bagakurikira urukundo nyarwo, kuko umukobwa namusaba bya bindi nyine, umuhungu namubwira ngo nshaka kuryamana nawe, nyine ashobora kubikora, ariko nawe hari byinshi azahomba. Yego, wakakira umushyitsi kuko umukunda, ariko umukobwa ubundi utagukunda ugukeneyeho nk'ibintu nk'ibyo, cyangwa umuhungu utagukunda. Icyo mupfana ni amafaranga. Yego, umuhungu akajya ahora aguha amafaranga. Izo ni ingaruka abahungu bahura nazo muri ibyo bintu. Yego, rero icyo nababwira ni ukuri bagerageze gukunda urukundo nyarwo, nta bintu byavanze, kuko ntabwo Imana ibikunda. Yego. Hari umuntu wahise atekereza, wenda warukomeje ku rukundo rwa nyarwo. Ese urukundo rwa nyarwo ruba ruteye gute, rumeze gute urukundo rwa nyarwo koko? Buriya umuntu ugukunda nawe ubwawe, kabone n'iyo yaba ari muri Amerika, urabireba ukabimenya. Yego. Reka rero tugushimire kuba watanze umwanya wawe, ukaduha iki kiganiro, ukagira inama abari ku bijyanye no gutanga avance, nubwo ari byo bintu byugarije urubyiruko cyangwa se abasore n'inkumi muri iyi minsi. Rero reka tugushimire rero kuba wemeye gutanga uwo mwanya. Murakoze.